Iyo tugiye mu kazi, umugore azakugira inganzwa. Iyo duhuye tugiye mu kazi, umugore azakugira inganzwa. Aho duhuriye hose, umugore azakugira inganzwa. Ubundi inganzwa wenda n'akazi dukora, kuki nta munsi umwe urazana ikiganiro cy'akazi dukora, ukirirwa wumva ari ibyo ngibyo aribyo ukwiye gushyira imbere? Chris, reka nkubwire, iyo wubashye umugore cyane. Uragenda ukore n'ibintu ugiye kukubwira, sibyo? Urazana imiteja, uzane na karoti, uzane inyanya, uzane na salisa, wibuke n'urusenda. Uretse gato, unumye ibishyimbo, inyanya. Ngaca aho ngaho nyine umbwire kubera icyo utaje gukingura niba hari inzu wubatse hano. Ako si chéri, kuzi ko nta mutima. Nakubwiye ngo ntukayiteshere muri mu mafuti. Ako karimi keza njyewe ntabwo ngakunda. Chris. Ujya ugira ngo njye mfata telefone ngo uhamagare kandi ku muryango iwanjye. Ariko Chris, urabizi ko nta mutima mubi mba nabikoranye, kandi ntabwo nakanga kugukingurira. Ibikinze. Nakumvise. Ibikinze.